Neza Umwagie. Mama, papa, mu gicuku ndi jyenyine, numva umutima urira bucece. Intebe mwicaragaho. We Gafifi, iki ni kinono usohora abakobwa nagusigaranye nabo bashyize he? Urabari urabameze bari he? Wowe noneho ufite, wowe urapfuye, wowe uramurambuye iki? Ubu urapfuye noneho. N'abamama babo, njye nkicecekera, nkareba hasi, seka ngo ntibabibone. Ariko amarira y'imfubyi nawe yabona yose. Chéri, witsimbye. None se bise bigenda bite? Nari nzi ko ari umugabo wanjye, ngize Imana siwe, ni umuntu uje anesha umutwe ibintu ngo by'amasengesho. Ubona n'umugabo nawe. Ngo by'ijambo ry'Imana. Nari ngize ngo nimudufashe. Ariko nanjye numva mfite ubwoba, nzacana umugisha ntabura neza uko nguko mbona uko nguko. You bring me down for all to see. Then switch it up and Uzi ko ikigo twibara bakunaniye, reka twibare agacupa twashyizemo. Iki ni igiki? Bakiriya, mwe muretse muri kuba murangiza ameza, kuko muri kwangiza ameza. Mwe muretse gusinda, mwisindira aha ngaha. Mubanze ahubwo Urifatisha. Bakiriza abakiriya. Kandi intebe washyize. Tuza, reka mbazanire agatebe. Numfata wajya kumfata, turasera, ntacyo mbaza. Bakiriya, ntabwo kazana agatebe. Intebe se ubundi ibyo bitero byawe wajyana ukabyicara. Ni agatebe mwa bakiriya. Ntabwo ari serivisi nziza. Ubundi bita mu bijyanye. We wakisaza. Igisaza ariko cyahere. Muze munywe inzoga zanyu neza, ntabwo gusubira aha. Ndabakubita, ndabakubita, ndabakubita. Mwicare mutuze. Nakubwiye ngo urumva. Mana, haguka. Dogokera urongera ndahita nkubwira ngo utwe njyewe coco. Ibisinzi biza kuturya. Coco coco, umva se, uranshaka w'iki wa kigabo? Iki kigabo kiracaka inzoga yanjye, umbwire nk'iki kigabo uri kumbaza iki uko kira inzoga yanjye n'umushinga. Urambona birabisinzi aza gutera akavuyo aha ngaha, mufata n'ibi bigofero byanyu haje mbise gato nta n'imikino njyamo nabishidura, ahubwo abakiriya bati cyane ntambone imbere bahere muzongere mugaruke. The misery. Amafaranga angahe umukozi wumva ashaka byaciye ibikuba? Ushaka ngo mu cyumweru ajye ahembwa miliyoni 2. Akazana ibyo turi kuvugana. Cyane rwose. Oy, Ntunyizeye se? Ndakwizeye. Ndakubwiye ngo confidence yaboheza bagende bikorera ibyo bya miliyoni 5 nzazibona. Uzi igihe utamenye se? Ntabwo nyizi. Nka petit frere ari wenda arakumena akabanga gatoya. Boss. Miliyoni kuko. Boss. Bimeze bite wowe? Iki kigabo ni igisazi, ariko wazanye. None iki ngiki cyo? Cara sivo, banza icara. Icara, icara. Mumbwire ibyo bagenda kwanza. Cara cye kuretse mbese mbega bimeze bite? Uzi none ibintu akoze, ba bakobwa bose twari twafashe. Ngo uvuze? Petit frere, ibyo bintu mubyihorere. Ba bakobwa bose twe twafashe. Wari wagiye he? Atumye bacika. Sinzi ukuntu nari basigaye gatoya ngiye kunywa agafeke. Uretse gato wasize Bose yabacikishije. Mumbabarire. Nakigifatiye ku gipangu cyari kigiye. Mu mwanya. Karoko wumiwe. Wiriwe. Yiriwe. Kuki se ugiye he? Ahubwo oya, ibyo gukinga nkaba ngiye byo byihorere, mbanze nkubaze. Nimugoroba ko twari twavuganye ngo ndi buze unyereke inzu, uziko naje nkakubura, naje ndakubura, ariko kuko wari wabinyemereye nyine ndafunguranye ijyamo. Ubwo nanjye ahubwo naje numva abantu baravuga ibyo ari byo, ariko numvise ijwi rimeze nk'irya, ndavuga ni ntacyo bwari wa muntu turi kwenda guhuza ibintu. Ubwo rero wabonye inzu imeze ite se? Nta kibazo, ariko waraye witonganye, hari habaye iki? Aha ni iki ko nagiye rukansindisha rwamennye, ubu ngubu ndumva ari umutwe wapfuye. Yewe, niyo mpamvu wihebye. Wamenetse, nari nasinze, naje nkubita n'urugi nari ngiye kurukuraho ngo njye kugurisha. Kugurisha urugi rw'inzu? Ariko n'agahinda rero, n'agahinda na K'iki se? Agahinda k'iki? Se ubuse urugo rwanjye hepfo niba barimo barwidagaduramo? Bararwidagaduramo da. None se batarwidagaduramo? Bararwidagaduramo nyine none. Uzi igihari se? Urumva uriya mugore wanjye n'ubundi twahuye ashobora kuba ari kumwe n'undi muntu, ariko nyine narabyakiriye kuko n'ubundi ntabwo ashoboye kuzagira umugore uzajya unkubita kubera urwana. Bivuze ngo umugore wawe yahise ashaka undi mugabo se? Birashoboka Afite ko undi hari mugabo undi bari muntu uri kugenda akaza. Akabikurikirana. Ihangane nyine. Ahubwo wowe cira ibyagenze. Njyewe ukisuyobeye ko yantaye. Ntagaragaruka. Ntagaragaruka, ubu se naje gucumbika nishimye? Ibyo ntukanabinyibutse, jya umbabarira, ubundi ibyo ngibyo simba nshaka kubyibuka. Reka tugomba Yarantaye. kwisungana ni hahandi. Njye nawe. None se twese birenda kuba. Tukisungana se hanyuma? Ikibazo ariko umutwe uranyishe, naraye nsinze cyane, ariko ntayo. Ihangane nyine, nta mayoga menshi wanyweye. Uciri yaragutaye. Yarantaye nyine, none se si ubizi si yantaye? Nanjye umugore yaranyirukanye, kandi yewe sinteze kuzasubiraho kiriya cyana kigihari, reka reka. Ariko se ubundi cyane Rero wawe kandi- kigutwaye iki ko ariyo yayo? Kuba umwana baramutoye ngo mumurere, ubwo ni ikibazo koko? Cyana ntabyaye se biragoye. Ubu se njyewe uwo nabyaranye na Rucibigango ntabwo yamuntanye? Wajya ufata umwana wese nk'uwawe. Nyine yaramugutanye, ariko wowe uramufite n'uwawe. N'uwanjye nyine. Ariko Ariko iwanjye ntiyatorongeye kubera kiriya cyana yabyaye, yatoraguye nkaho. Nta kundi nyine, nariyakiriye, none se mbigire? Uko bimeze rero. Azagende aho azashakira nyine, Ariko- nzabona agaruka. None se urabyumva uti turamutse duhuje imirongo? Nakareka imirongo yawe kuko. Nyamara byakunda. Oya. Reka twese turi intabwa. Oya, Ubundi ntabyo turi ntabwo. intabwa. Reka reka reka. Ntabwo ibyo bintu nabyumva rwose, mbabarira, reka reka. Mbese buriya sibyo, wenda reka tubyoroshye, sibyo? Kabona hano mba nahashye, ndamutse nzanye udushyimbo se? Mwabisize ku rubaraza. Kaza kutujyana leta, ndamutse ngiye mpaha, sibyo, hazana ugateka tugasangira, urabyumva? Tugasangira? Aravuga. Oya, ntacyo mvuga, sindavuga iki, oya. None ubundi ntabwo twasangira kandi nta n'ibindi biri inyuma byinshi inyuma yacu. Urumva. Tukajya twisangira nyine, nanjye nta kibazo. Se si wajya uza wasanga hari icyo nakurushije tukarya, hari ikibazo? Urabona. Ariko ibyo bindi oya, ibyo bindi. Oya, urumva. Oya, ibyo Twese bindi turi abantu ubwo se bakuru. Rucibigango agarutse? Ruciri ntacyo. Ehe. Azaze. None se ubwo Ese ubundi ubwirwa n'iki ko azagaruka? Oya, ariko Yagutata kureba se? Oya, reka tuvuge ko azagaruka. Ariko Aramutse uribuka agarutse imiguruko yanyu hariya hepfo. Suzi ukuntu mwari inshuti, ngaho ibaze aramutse agarutse agasanga Ndi niwe kwibaza. dusigaye tubana. Ese abaturanyi babyara abana basa, ariko Abana nta basa. gitangaza. Ehe, ako nako reka tukavugeho. Ibaze hari ubwo yansigiye inda, none ibaze uneye inda rero. Nyine Ah, umva uri mubwire. mwanshuka karo, Uko uri byagenda mwanshuka kose. wishuka wishuka. Abaturanyi babyara Reka abana. reka reka reka, ntukazajya unshuka, mbabarira. None se ngwino nkubita. Urambwira iki se? Urambwira iki? Urumva utarimo umbeshya? Harya Tuvuge ibindi. Harya ntunywa agacupa? Oya, va ku macupa. Karori, Karori, Karori. Mwire, mwire. Gasepa. Komera komera. Wiriwe neza? Meze bite? Ndaho ndore ndi kuganira n'umuturanyi. Wabonye ko twabonye umuturanyi mushyashya se? Nangize ngo n'umugore ahubwo warashatse umugore simbimenye. Kareka. Ariko nabyo bishobora kuzazamo. Hari impamvu nsigaye nguha akazi ntukemere. Gasepa mbabarira. Ibyo wankoreye ndabizi. Ibyo wankoreye ndabizi byihorere. Wese bwatoma nk'umwanya witwa ndo uruhe abakobwa bari ubashyize he? Ntabwo uzi kuvuga ubundi siumenya ari igisazi vuga we uretse gato ndi bukiruzi bya ferabeto uretse gato ibiciro murazana ibiciro kuri njye uzi ibyo biciro byo ibyo ucira birabizi reba hano vuba ndeba amaso ku maso ibiciro urabizi boyika wajya ukanzanira pasi ariko kweri we uratuma bosi yanduriza agashati wowe atasiyo abakobwa bajya vuba bwira se hehe vuga ntabwo uzi kuvuga uri kiraki nzanira ipasi aravuga ndakica nzanira ya pasi aravuga akubwiye ntabwo uri kumva subiza subiza wowe biti akundi nk'iki ngiki ubundi none se garafure ubu diro yacu sirapfuye iyi karita sinabwo kwica ino diro turimo kuko irimo gahunda ibikoresho ugendana biremeza nkwereka we fera betos cyangwa inyuma hano vuba ibintu birimo n'ibicyuma abo bakobwa bashyize he ikinkura ibiseri y'amenyo abo bakobwa bashyize ni gasaraba ariko ubu ngubu baracyari hafi mesaje ya nyuma yoroshye yinzereze mujyane mugiye muyifunge muhariye ahasigaye mukurikirane mu minota mike cyane mubwire raporo y'abakobwa ko bimeze byihuse bose ndagishyira muri wese none ntabwo gisubiza oya ibyo ndabikurikirana nyuma mugende mumushyire ahabugene mugende mumufungire ariko noneho boyika umushyire ahantu hizewe ibyo kuvuga ngo umuntu yacitse mumuhambire mumukomeze mwite gushaka abakobwa mu minota mike cyane mumuhe igisubizo ntakosa ryongera ubu ndamuhitana tu Every day, every night. Azahinduka imbaraga. Ejo nzaseka. Ndabo azanyica, kuko Imana iri kumwe nanje, kandi izambera Ni wowe ni wowe uretse gato bose ko dukoresha se akira genda ubishyire ahantu mu bintu bikurikirana kwa petit fresh shyiramo imbaraga ni wowe uvuye hese ko mbona se bari baranshimuse barapfunze ko usa neza se nabo banyitayeho ntaribi gusa nari mbakumbuye urabimbwira neza ariko ntacyo Imana ishimwe we Imana ushimwe unzaniye umwana kose uwo mwana ubundi isibo mutuye marayika isibo yacu bayita indara indara abana b'iki gihe rero hari igihe nta sibo baba bazi warayimubwiye ntabwo ntagize narayimubwiye turagerageza bishoboka biranga mbona ushobora kuba ari wa muntu wamfasha reka nkubwire dukomeze dushakishe ariko abahungu banjye nabo ntabwo bicaye bari ntabwo nshyira amakenga hano hasi ahangaha kwari kwa mushiki wanjye oya iki gipangu ntabwo nshyira amakenga wumva oya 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 wa mutipa arinjiye reka nze muhamagare reka muhamagare ko byarabura uriya mugabo rero ese ubundi kariya kazi akora nzakomeza mwitangire koko reka kanumve kanyitaba atitabara atitaba alo umva wa mugabo ko yinjiye yaketse murebe ukuntu mubigenza. Usibanganye ibimenyetso. Umva se, gerageza sibanganye ibimenyetso. Okay. Sawa nanjye reka nze mugufashe. Okay. Sawa. Afande, buretse wereka mubwire ahantu ni ku nshuti yawe nta muntu uhari kabisa, ariko kuva wahaketse reka nkwereke nyura hariya nawe nyure hano, hanyuma dushakishe uburyo ki birashoboka kuva wahaketse. Reka nyure hano. Oya nyura hariya, genda nyura hano, wanyure nyura hariya. Ntacyo. Mugicukundi njyenyine numva umutima urira bucece intebe Hasi muje kuntabara muhite mumpa ibyo njye nibyo nshaka, ntabwo muje kuntabara se mwahise mwumva ibiryo mugiye kunkubita namwe mugiye kunkubita nacecetse neza yonze neza. Wowe nanjye ndahebye nta kintu ndashakishije ariko nta kintu mbonye. Twigende ariko reka nongere. Oya nta kintu gihari kandi urabona ko nakubeshye. Twigende ariko ubutaha nzagufasha rwose. Kumbuza n'umwana uzamubona kandi ndakize. Hanje twarahangayitse ahubwo reka mbwire papa wawe ko waje. Muvugisha nagarutse mu rugo. Abandi bana se bameze bate? Bameze neza. Nari mbakumbuye. Ntacyo, Imana ishimwe ndabona umeze neza. Nari mpangayitse nari nzi ko banakwishe. Umwana uzamubona ube ntugire ikibazo rwose. Sinzi kabisa. Uzamubona kenge ndabyizeye. Nari nzi ko hanze nzi ko rero nguhaye icyizere cy'uko umwana wawe uzamubona rwose. Uzamubona. Halo? Anje yaje. Ngo? Yaje ari hano mu rugo bangu. Arabonetse avuye hese kandi? Yewe data we. Umukuye he? Ndende. Ibintu nahuye nabyo. Yewe ni hatari. Mbona usa neza. Baranyambitse ariko banyimaga ibiryo naryaga rimwe ku munsi. Uranyumva? Ni gute wa mwana yabacitse? Ibibazo mugiye kunteza ni bwoko ki? Nzabisobanura ku bashefu gute? Murampemukiye kabisa. Murampemukiye. Siko naho hazamo igifungo uzakirengera. Ariko uzi yuko mva nkubwire. Oya. Na Burundi yazamo. Najyaga nkwizera kabisa ariko. Ntayankwizera. Afande. Nawe uri muri ibi bintu rwose. Oya. Ntabwo nari mbirimo. Kandi nkumvishe rekoda nagufashe. Nkumvishe. Riki? Nkumvishe rekoda nagufashe. Mva nkubwire nta gafaranga kabiteraga. Nta gafaranga. Nawe biba rubi inyuma kweli. Nta gafaranga kabisa. Nta gafaranga. Ngiye gutanga. Oya. Ngiye gutanga kuri polisi. Oya rwose. Oya. Niko bimeze kuko ntabwo nabyihangana. Oya. Icyo rwose ni wabikora. Reka nza ahubwo ngiye. Ni wabikora. Ariko mami nari mfite ubwoba bwinshi kuko ibyo bigabo biteye ubwoba pe. Birumvikana. Gusa ntushonje mwana wawe. Ndashonje. Ngwino turebe ko hari dufata. Mva mubwire. Reka twumvikane. Dute? Jyewe ndabikora neza. Ute nyine? Umva se, gusa iki cyaha gusa ugisibanganye. Oya, nta ruswa ku mwana wanjye. Ugisibanganye. Ugutanga wa. Oya, ugisibanganye. Jyewe ngomba kuguha ibihembo bihagije. Oya. Oya, ngomba kuguha ibihembo bihagije. Kaza kuri polisi. Oya, reka reka. Oya, nagiye. Aramutse neza. Meze ute? Amakuru yawe? Meza. Meze neza cyane rwose. Biracamo se. Shaka rero ntabwo nari ntuje. Ndashaka kubwira ibyo numvise niba ari byo. Umwana yarabonetse. Oh, shaka umwana naje kugira abavandimwe bamufasha kumubona, ariko namujamana niyambaje ngo nizeye ko zamfasha. Umwe wahamagaraga turimo dushaka nimero ya Uzi ibintu yankoreye? Naje gusanga ari we wari uri inyuma nawe. Oya se. Burya muri abiri inyuma nawe yari ahari pe, yari biri inyuma. Burya sinzi ukuntu rero ngo umwana yambwiye ko hari abantu bari babashimuse babafatanya n'abandi bantu benshi, baza kugukamo umuvandimwe umwe aba ari ubacikisha. Nuko nguko yaje, nuko ngo bakina ajya none. Ntabwo numvaga na byari bikikomeje kumpangayikisha pe. Sinzi rero umuntu umama kuri telefone aje ahamagara ati tiko waje kumenya amakuru ko mwana wanyu yabonetse, kuko nyine nanjye naragiye nta gitangaza hose kugira ngo nyine babimenye. Ndavuga ati nta makuru mbizi, tereka wenda ngende mpage. Ti wowe ugenda ajya afite amakuru ahagije ko umwana abonetse. Shaka gusa numva nishimye kabisa. Ubuse arimo rwose bacyaryamye ko sinzi bamubyutsa kumureba. Oya, reka no kumubyutsa ko nanjye ndi kujya ku kazi nirukanka. Ngiye gushaka uburyo njya ku kazi, ahubwo ejo bundi nzaza mbasure. Nta kibazo, ameze neza, nta kibazo. Nta kibazo. Ntabwo bigeze bamukomeretsa, amasura yaje imeze neza kwa kundi. Yagize amahirwe umuvandimwe abataba batarabagira nabi, ariko wumva ngo babanje kubashyiraho amapingu. Ariko nko umuvandimwe yafashe abafasha bakinegose ibyo bakoreye, ntumbaze ibyo ari bakoreye ntabwo mbizi. Ariko yagize amahirwe umwana umuvandimwe amufasha, ubu nta kibazo ameze neza rwose. Ibintu ni hatari. Ni urugamba duciye, undi ni rwo rugamba kabisa. Akuzi kwiyambaza umuntu uzi ko arimo gufasha, ahubwo asanga niwe uri inyuma y'ibyo byose. Ariko ubwo burajya barambwiye ati ni umuntu w'inshuti yanjye, ubwo rero ubwo urumva ko inshuti yari yari iguhemukira. Nari mwize numva ko nta kibazo cyane, ariko natungwe no kubona ibintu yankoreye. Umwana waje ambwira ko ari wari ubizi. Umuntu ari umunyamakuru y'ubwo umwana ari we ubizi. Ariko ntacyo umuntu muzima pe. Wewe ushaka kubona akanya uzaze. Ubu ndumva umutima ugiye hamwe, ubu gukora akazi numva ameze neza. Ubu rwose nanjye ndatuje. Sa ikibazo afite we. Shaka kabisa umumbwire ko naje kumureba hamwe, ariko nyine nkasanga aracyaryamye. Ntacyo. Tugomba gukora n'ikirori tukishimira iyo ntsinzi. Cyane rwose shaka kandi n'uwaboneka mu ka weekend byari. Reka muri vuba weekend urabizi mba ndi off nta kibazo. Okay. Sawa. Singwejeje nari bituri kumwe. Reka nta kibazo ndimo ndihuta nanjye. Sawa. Amaria.